Godspeed to the cities. Ko mbona urimo uranyitaza, muko? Urashaka iki? Nyine nshaka ko tuganira. We rise like Ushaka ko tuganira iki? Nyine wariye? Ntariye. Wanyweye? Nights young. Uretse kumbaza ubusa. Ariko urabona ukuntu nsigaye mfite ubwanwa. She puts a hand in mine. Ureretse se, kurikiye umwana gutyo gusa, nta n'isoni. Mwese. None iki? Musaba. None iki? Musaba akantu. Kansabe twumve. Reba hano, n'ubundi ko nari mukurikiyeho ikintu kimwe aricyo cyo kumusaba akabizu, wanyisomeye bikarangira. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and Cowboy, bimeze bite se? Sha, meze neza njyewe, ndashima Imana n'ababyeyi banjye. Nabe nawe ushaka, ufite ababyeyi ugenda ugatakira bakaguha buri kimwe, ariko reba nkanjye, ndagapfubyi, nta mukunzi mfite, yewe nta n'inshuti. None ushatse kuvuga ko njyewe ndibuye se? Wese kuri igihungu, ubushuti bwawe bwamfasha iki, man? Noneho ushatse kuvuga ko ushaka inshuti z'abakobwa nkuvire mu buzima? Muvandi, byamfasha aho kugira ngo nkubone nk'umukobwa kandi uri umuhungu. Uzi ko hari igihe untera kumva nagutwika, man? Umva se, umva man, wajya ureka kwivumbura, man, nk'abantu. Nkivumbura? Man, ntabwo nari nzi ko wivumbura nk'ababebe, man. Njyewe hari ibyo nashakaga kukubwira, ari nabyo byatumye nkuhamagara aha ngo tube turi aha. Ahubwo nyemerera mbikubwire. Okay, nta ribi, ngaho mbwira icyo ushaka kumbwira, kuko ndabona agahinda kakurenze. Muri makeya ni ukuvuga ngo, man, ntakubeshye, njyewe nanga abakobwa ku buryo niyo namubona ahangaha atambutse, nanjye ndi kunyura ahangaha turi ku murongo umwe, nahita ninyurira uriya, kuko abakobwa ni abanyamutima mubi, abakobwa ni abanyeshyari. Ibaze yuko, man, nahuye n'akabazo, ndamwegera, ndamubwira ati: "Muvandi, inshuti y'Imana, wamfashije basi tugakemura aka kabazo?" Arangije arambwira ati ngo njyewe ngo iki, ngo bla bla bla, nyine ashaka kunyaka amafaranga, kandi mu by'ukuri urabizi njyewe ndagakene nyine pe, nta mafaranga, ndi n'umushomeri. Rero icyo nashakaga kukubwira, man, ntuzakunde abakobwa cyangwa ngo ubiteho, ngo nyine ngo ubabone ngo wumve ngo urabashamadukiye, kubera yuko nta cyiza cyabo. Icyo badufasha muri make ni uko batubyara, bagatuma tuba hano ku isi. Muri make ibyo nkubwiye urabyumvishe neza? Ntabwo mbyumvishe. Kubera iki? Ahubwo aho ngaho ikintu ngiye kukubaza, nudakunda abakobwa, uzakunda abahungu bagenzi bawe? Oya. Abakobwa ni beza. Ni beza gute se, man? Ni beza pe. Eh? Kubitana n'umusonga akamvura, ni umuganga buriya mwiza, ariko warangiza ngo abakobwa ni babi. Oya, abakobwa babaye babi. Njye mba numva tunahuye ibintu namukorera. Wamukorera iki? Abakobwa. Ariko noneho iyi leta niyo urimo urashaka gukina nayo, man, ngo urakubita abakobwa. Nyine impamvu, man, umukobwa arakubabaza. Ibaze njyewe navuganaga n'umukobwa duteretana, ntazi yuko njye ndi umugereka kandi ndi nk'umuntu wa gatanu bakundana. Ese ka nkubaza, kuki utamuhaye iyo telefone Eh. noneho ngo mujye mu rukundo bya nyabyo? Ese Nurangiza ubu wa gatandatu noneho by'ukuri. Mwibarize basi. Eh. Ufite umugore? Ndamufite. Ese byagenze gute kugira ngo mukomveke mu bantu? Icyo nacyo uretse nkwereke. Undi umukobwa ikintu cya mbere akunda hari uturaha, akabiswi ka senkani, akabombo ka senkani, yewe n'utundi tuntu twinshi, uri kubyumva? Eh. Warangiza ukajya unamugurira utuyinite tw'100 ku munsi, utuyinite tw'100. Kahibaze. Ukubyumva. Kurema, man. Umwana aragenda akakwiyumvamo neza, noneho bikagera hahandi ahita yumva ashatse ku eh? Nawe warangiza ugahita umushyira muri None se ubu koko Nta soni. umuntu azajya afata amafaranga ahereza umukobwa, narangiza nyuma azavuge ngo njyana mu murenge ngo nkwa? Ubu koko ibyo bintu, ibaze. Ubu, ibyo bintu uri kuvuga ni ibiki, man? Mwese ayo mafaranga uzi yuko nanjye kuyabona biba ari ingorabahizi. Aha noneho reka nkubaze, ubwo ngubwo niba utari gukunda abakobwa, murashaka kuzajya umena imifuto y'abahungu? Ako man, ibaze none ibyo bintu uri kuvuga, ariko uzi ko papa ari pasiteri na mama Ehe, ni pasiteri, ni pasiteri. Eh. Sawa, buretse wowe ubwawe wambwiye yuko nta babyeyi ugira, none papa wawe ni pasiteri mu buhe buryo? We nsobanurira, nsobanurira. Nyine. Icyo ni ikibazo. Ukuntu bimeze mu magambo make, nagize Imana ngira abantu banyadabuta, ariko bambeshejeho nabi. Iyo batetse inyama bampa agasosi, iyo bagiye kumesera, man, dore sinzi pe. N'ibyo Nako iyo ngiye kwimesera N'ibyo uba wagize amahirwe ukabibona. Banze no kumpindurira imyenda, dore imyenda mfite uburyo byacitse, man. Tekereza, man, dore reba n'izina reba. Yaba we. Nukuri ako wa man watse kuncira imyenda n'izina. Ubu se urabona uyu nguyu ni umwenda wambaye? Ni umwenda wambaye? Eh? Urumva rero. Ngo aka nambaye se? Oya, mu magambo. Oya, mbwira ngo ntiza kano nambaye. Ibaze noneho imfubyi nkanjye nkajya Ariko kuvuga nanjye ubwanjye ibyo nambaye ntabwo binkwira. Nkajya kubwira umukobwa ngo nzajya nkugura ngo utubiswi, ngo utubombo. Ubwo se njye mbure kubyigurira ngo ndabibagurira? None urashaka kujya mu bakobwa gutyo gusa nta gishoro ufite? Njye ibikobwa iyo ndi kubona binantera iseseme, Imana. Ariko tekereza umukobwa ukwaka ibyo bintu, ugucaginga ibyo biceri byose, man, noneho ugasanga ni n'inkandagira bitabo siyigeze yiga. Urashaka bize? Yego man, abafite masters, PhD n'izindi etc. N'izindi? Nyinshi. N'izindi iki? Nyinshi. SPT. Nyinshi, man. Ahubwo buretse gato mbanze nkwereke. Nyine kuri gusakuza, man, wakoze gahoro. Mvuge gahoro kubera iki? Mvuge gahoro kubera iki? Ahubwo buretse nkwereke. Wowe wabonye iziriya nizo bita nyasha, wakibonye? We niwe bita umukobwa. Uriya se Wakina. nawe ni umukobwa? Ahubwo man, yibuze uko nari nibagiwe, uriya ni mama. Reka nze muvugishe, nari nibagiye kujya akantu mubaze. Ngo iki? Mama! Ariko kumira, reka nkukurikire. I know you told your friend you're Mbona urimo uranyitaza, muko. Urashaka iki? Nyine nshaka ko tuganira. Shaka ko tuganira iki? Nyine wariye? Ntariye. Wanyweye? Uretse kumbaza ubusa. Ariko urabona ukuntu nsigaye mfite ubwanwa, cyangwa wamenye ntabufite? Usibye ko ari n'ubwa mbere nkubonye. Yego. Pe. Njyewe nitwa Rwiri. Eh. We witwa nde? Nitwa Jennifer. Yo, aha, Jennifer. Ntunkoreho ariko. Kubera iki? Utankoraho. Nese kugukoraho bigize Ndetse uri icyaha? kunkoraho mbaza iki? Nyine bigize icyaha. Ntabyo nkeneye. Mbese Vuga ahubwo, vuga ibyo ushaka ugende. Vuga ibyo ushaka bikugenza maze wigendere. Uba hehe? Uragira ngo se? Nyine Uragira ndagira ngo nzaze kugusura. Abahungu b'iki gihe mwabaye mute? Eh? Mwabaye mute? Shama, ni ukuri nahuraga n'ibikobwa bibi bisa nk'udukara, bisa nk'ibisabune, ariko ni ubwa mbere mwe n'agakobwa keza. Reba, Yesu man. Nakubwiye ngo ntunkoreho. Vuga icyo ushaka ugende. Icyo nshaka muri make, sibyo? Muri make urashakaho iki? Nitwa Rwiri. Ego. Nkaba nshaka Sinakwibwiye se njye? Ushaka nkaba iki? nshaka ko njye nawe tumenyana byimbitse, nyine tukajya tugira ahantu duhurira, sibyo? Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda gute? Reka reka. Sinjya menyana n'abahungu bameze nkawe. Bame gute se? Nisi ngemeze Ubu gute uri man? kumva, uri kubona uri level yanjye wowe? Nyine se kubera icyo abantu bose bavuga ngo ntabwo ndi kuri level zabo? Nawe ntabwo uri level yanjye. Nese wabona ngayitse, man? Ntunkoreho. Nese kugukoraho Ntunkoreho. bigize icyaha? Kora ibyo ndi guhora nkubaza. Umva nyine nkubaza, sibyo? Mana, winkoraho. Winkoraho tudaserera. Sha man, mbwira vuba. Ndakubwiye Vuba, ngo man. ntunkoreho Njye tudaserera. ndakomeza ninginga uruntu, mbwira man, mbwira man. Winkoraho. Bimeze bite? Kandi turarwana. Turarwana. Turwane nyine. Wagiye wumva, nakubwiye ngo ntunkoreho. Reba ukuntu usore, ubu ibi ni ibiki wambaye? Reba ibintu bidafuze. Bodaboda wowe rikunze imbere n'ubu bushati. N'ubu bugofero ubu. Ntiwongere kunkoraho wowe, nawe nta n'ikintu twapanga, man. Yego. Turi kubona twavugana iki? Sha, none ni ukuri kw'Imana we. Ubu ngubu uri kubona umusore nkanjye ufite uzako Umusore se ki? Ufite iki? Uzi ko mfite amashuri? Amafaranga se? Mfite za man. Amafaranga Watse se kunkarisa, man. iki? Ubu buntu wambaye ubu, urumva uri umusore tuje kunereta? Yesu we! Noneho umva nkubwire, njyewe mfite amashuri, mfite masters, PhD, Nta muntu ugira amashuri usa doctora. nkawe. Reba ukuntu usa, reba ibintu Nyine nicisha wambaye. bugufi, man. Wamaze. Eh. Nta kintu twavugana. Yego. Yeee, shaka ko ni ukuri pe, nta n'ikintu twavugana kweri. Igendere. Umva se, umva man, umva unese Nakubwiye ngo kuri reka kugenda. kunkoraho. Nakwiyamye. Wanyiyamye. Nakwiyamye, ntukankore. Uri kumbaza Mbese urabizi ko usa Uri nabi? kumbaza iki? Urabizi ko usa nabi ke? Ibyo se nkeneye kubimenya? Yego. Jamani. Kandi ni ibintu nabwiraga cowboy, man, buri gihe mpura n'ibikobwa bikankatira bikamana. Kanze mu. Ese man, kuri kunsunika nari nigendeye None man. uri kujya he? Nari nje kukubwira ibintu bimbaye. Wari umbwiye ko ari mama wawe? Sha, noneho man, ahise ahinduka chérie mu magambo Yababa we! no mu mwuka. Ababyeyi bacu basigaye bitwa abagore bacu, karabaye. Kandi nabikubwiye, ibikobwa ndabya reba muteye. Ese uriya mwana ni mubi gute? Muteye imitoma, ndamubwiye ngo nzagukunda bwije bunakeye, Yababa we. kandi nzakurutisha ijuru, kandi nzakuberaho mama watakubereye, uri alpha na omega, uri iki, byose ndabimubwiye. Niba ahantu ubera ikigoryi, nakubwiye ngo udusambusa, akabiswi ka senkani, utwo tuntu wadukoze biranga, pumbafu we, shenzi. Sha man, cyakoza pe man, sunga nese ko nari mwatse akabizo. Iki? Igisambusa watanze se? Igisambusa watanze, sinakubwiye ko ubanza gutanga igisambusa? Ako ureretse se, kurikiye umwana gutyo gusa, nta n'isoni. Nese. None iki? Musaba. None iki? Musaba akantu. Kansabe twumve. Reba hano, n'ubundi ko nari mukurikiyeho ikintu kimwe aricyo cyo kumusaba akabizu, wanyisomeye bikarangira. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and